Hello friends and the family, ndagarutse mu gikoni, tugiye gukora cake, ibi byose biri aha turabikenera, tugiye gukora cake ya karoti. Kubera rero ari cake ya karoti tugiye gukora, dutangiye duhata izi karoti, ubundi tuzikate. Nazogeje zirasa neza. Aha ngaha ho rero tugiye gupima amagarama y'amavuta turi bukenere. Udafite umunzani wo mu gikoni nabwo wagereranya, ntibyakubuza gukora cake. Ikindi ushobora no gukora cake wifashishije ibipimo ukoresha udukombe. Amavuta tugiye gupima turakoresha amagarama 100. Noneho iyi blender tugiye gusya. Izi karoti turazivanga n'amavuta kugira ngo blender biyorohere gusya, tuvanze izi karoti n'amavuta. Noneho tubisye, bigomba kunoga neza. Ngibi birabonetse, urabona ko byanoze neza. Aka gasorori dushyigiye gushyiramo amagi 3. Noneho ya magi tugiye kuyakubita amere neza. Aka kamashini utagafite nta kibazo, wakoresha umutozo usanzwe. Amagi yacu aranoze. Noneho dukurikijeho tugiye gupima isukari. Isukari nayo turakenera amagarama 210. Noneho ya sukari tumajije gupima rero tugiye kuyishyira muri ya magi twakubise, twongere nabyo tubivange, byivange neza. Urabivanga cyane ku buryo byivanga neza, nyine isukari igasa nk'iburiye muri aya magi. Nabyo byivanze neza, reka ndekere. Igikurikiyeho tugiye gupima ifarini. Ifarini ndakoresha iyisanzwe nta kibazo. Tugiye gupima ifarini. Ifarini turi bupime amagarama 240. Ikindi biterwa nyine amagarama, ugenda upima ikigero bitewe na keke ushaka uko ingana. Iyo ari ntoya wagabanya, iyo ari nyinshi wakoresha byinshi. Noneho tugiye gusukamo bya bindi twaseye muri blender, karoti n'amavuta. Niturangiza turi bubivange. Nabyo urabivanga neza ku buryo byivanga. Byivanze neza. Reba ukuntu keke ya karoti bisa neza, ifite agahondo keza. Ni nako ihumura cyane kandi ikaryoha. Noneho tugiye gukurikizaho iyi farini, tugiye kuyiyungurura. Kuko icyiza cyo kuyiyungurura, hari igihe uba usanga ifarini irimo utuntu tw'utubumbe. Iyo uyise uyisuka mu gipondo rero, hari igihe bitaba byiza ugasanga hagiye hazamo utuntu tw'utubumbe. Ariko iyo wayiyunguruye gutya, uba uri shuwa ko imeze neza.
tugiye kuyungurura n'iki gitubura cyangwa se baking powder ifasha amakeke kuzamuka cyangwa se kubyimba. Nayo rero kubera ari ifu hari igihe usanga yarakonje harajemo nk'utubumbe, biba byiza kuyiyungurura. Noneho ya farini na baking powder tukahita tubisukamo muri bya bindi twavanze. Aha ngaha tugezeho rero uravanga cyane, ukavanga cyane bikivanga neza kubera ubusutsemo ifarini. Urebye nabi hashobora kuzamo utuntu tw'utubumbe, bisaba uvange neza ku buryo usigara ubona ko nta kabumbe na kamwe karimo. Urabona ukuntu keke irasa neza, noneho ukuntu iri guhumura kandi itari yajya mu ifuru. Noneho dukurikijeho tugiye kurapa ino ndimu. Keke irimo udushishwa tw'indimu, iba iryoshye kandi irahumura neza cyane. Ngiye kuyirapa yose ibishishwa by'indimu imwe n'imwe ndakoresha, nabwo iyo ukoresheje byinshi uba wumva isa nk'iyashariye. Gusa gushyiramo ibishishwa by'indimu bifasha kongera uburyohe ndetse ukumva ko unahumura neza. Noneho twa dushishwa tw'indimu twarapye reka tudusukemo. Nabwo nyine tudusutsemo urongera ugakomeza ukavanga bikivanga neza. Abantu mukunda amakeke rero, iyi niyo keke ya mbere mbakoreye, ariko nza amakeke menshi menshi cyane kandi atandukanye, ameze neza, aryoha. Nzakomeza kubaha amavidewo atandukanye nk'ibisanzwe nkeka ibisanzwe ari bitetse bisanzwe n'ibibekinze, ariko nzaza mbakorera n'amakeke menshi. Nzabereka n'uburyo butandukanye wakoramo imigati myiza iryoshye kandi yoroshye. Weho rero uri kureba iyi video, niba utarakora subscribe ndagusabye yikore, kugira video yose twa prodinze kuri no YouTube channel yacu igihe kugeraho. Wow, urabona ukuntu isa neza. Igipondo cya keke wirinda ko gifata kuko ntabwo aba ari umugati, kigomba kuba cyoroshye. Urabona ko kiroroshye. Iyi ngiyi ni baking paper ngiye guca kugira ngo nshyire mu ndiba y'icyo turashyiramo keke. Gusa ino baking paper utayifite wakoresha aluminium, nayo irakora. Utayifite nabwo
Nta kibazo. Icyo ugomba kwibuka ni ugusiga mu cyo ugiye gutekamo keke yawe utuvuta kugira ngo bize koroha nyine kugira ngo ivemo itafashemo cyane. Aha ngaha ndasiga impande zose z'aho keke iri bugere no kuri baking paper naho nsigeho amavuta makeya. Mujye mutubwira muri comment ibindi biganiro mwifuza yuko twajya tubakorera, cyangwa mutubwire nk'iyindi keke mwifuza yuko nazabakorera, cyangwa se indi ndyo runaka mwifuza yuko nazabatekera, tuzajya tubibakorera. Noneho rero narangije gusigamo amavuta neza, tugiye gusukamo cya gipondo cya keke yacu. Iyi video nuyireba ukumva urayikunze, uyisharinge n'abandi, uyisangize inshuti zawe, nabo bamenye uko wakora keke ya karoti. Noneho aha tuyishyize mu ifuru, tugiye gutegereza ishye. Ikindi uyikorera ku muriro mukeya. Aha ngaha urabona ko keke yacu yatangiye kubyimba. Keke ya karoti iraryoha cyane, nawe uzayigerageze uzayikunda. Keke yacu rero yahiye, ntiyigeze ishirira kuko nayitekeye nayibekingiye ku muriro mukeya, urabona ukuntu isa neza. Noneho kuto ndi kugenda nshisha aha ngaha ku ruhande kugira ngo kuyikuramo byorohe. Aha ngaha rero ndi gukuraho ya baking paper twari twamanjije hasi. Urabona ukuntu keke yacu iroroshye, irasa neza, yahiye neza, ntiyashiririye. Kuko keke yashiriye ntabwo iba iryoshye. Ikindi ishiriye biyitera kumagara nyine ikaba ikomeye itari soft. Ariko iyi ngiyi urabona yahiye neza, iroroshye, ntikomeye, irasa neza. Reka nze mbereke n'imbere uko imeze. Urabona n'imbere ukuntu imeze, yahiye hose, irasa neza cyane, iroroshye, imeze nka eponji, irasa neza cyane pe. Noneho ukuntu irimo irahumura.